Ariko se none mana, kuko ndi kuzirika rwose madamu, none mana. Wowe ndakwica noneho. Wowe ndakwica, nawe urancikira. Afande, ariko ni umukozi w'Imana mbagwe. Umukozi w'Imana. Reka atarimo gufata telefone, yabaye iki? Mana, mbabarira, mbabarira. Mbabarira we, mbabarira. Ngira gerageze ndebe nimba ari buyifate. Mana mfasha yifate, Mana mfasha. Mana ushimwe yarayifashe. Aro mwira neza mukozi w'Imana mbagwe. Naguhamagaye kuva kare wanga kuyifata. Yego rwose, ndakwinginze ngwino uze umfashe dusengere umugabo wanjye agiye gupfa. Ugize ngo Ni ukuri kw'Imana, amafaranga si ikibazo, amafaranga ndayafite, ngwino. Jesus is Lord. Hey! Murakoze cyane, nimwihute, murakoze. Hahiye koko. Ugize ngo, ugize ngo. Mbagwe, mbagwe, mbagwe comedy, mbagwe, mbagwe, mbagwe comedy. Na social media without mbagwe comedy. Ntabwo duteze nicyo gihe mbagwe twike, mbagwe, mbagwe, mbagwe comedy, mbagwe, mbagwe, mbagwe comedy. Na social media without. Mwiriwe abaha. Mwiriwe neza mukozi w'Imana, ni karibu, ni karibu. Yego, nazindutse. Ni karibu mukozi w'Imana. None hajya ngo bimeze bite? Byahenze ejo mu gitondo, umugabo wawe yagiye kujya mu kazi ahita yikubita hasi muri salo, kugeza na n'ubu ntarahaguruka. Humura, ntugire ikibazo, kuva nahageze birakemuka. Ahubwo se ufite amafaranga? Ikibazo si amafaranga, n'ikitari amafaranga kiraboneka, ariko umugabo wanjye agakira. Aha ndakora hano rero, ndi kumva uri guhamanya n'umwuka w'Imana. Ahubwo wowe nyereka ahantu wamushyize. Ari Wamushyize hariya muri salo, ari hano. Mada, uyu niwe mugabo wawe? Yego mukozi w'Imana. Wawicaye hariya, wawicaye hariya. Oh data. Hahiye koko. Ugize ngo, ugize ngo. Oh data. Yesu we! Waravuze ngo turabawe, tugomba kwigenga. Mana, dore reba uyu mugabo. What? Oh data, umukize. Haleluya. Twirukanye abadayimoni mu mbaraga zawe, Mana we. Twirukanye abadayimoni mu mbaraga zawe. Oh, twirukanye abadayimoni mu mbaraga zawe, Mana we. Amena. Oh, mu izina rya Yesu. Izina rya Oh, Yesu. mu izina rya Yesu. Sati ya mwiza madamu. Karame. Madamu. Karame mukozi w'Imana. Uwiteka arambwiye ngo banza uzane ku byo kurya, uyu mudayimoni abone kugenda. Banza uzane ku byo kurya, niko Uwiteka avuze. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? No, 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 no. Umukozi w'Imana bisuke nuku kugira ngo umugabo wawe akire. Ni ukuri, ni ukuri. Oh Data, oh, hari icyo tukwaka, Mwami, nubwo duhora tugucumuraho. Mana, uravuze ngo ifunguro niriboneka nibwo abakozi bawe bazakora nimurava. Yesu we! Suka icyo cyayi, ushyiraho n'uwo mugati kugira ngo imbaraga ziyongere, madamu. Oh Data, Yesu, urimo kumbwira igitabo. Yesu. Ubuzima aki. Oh Mana, murakoze. Mwegeze. Ariko mukosima. Oh, madamu, bawicaye hano. Mena. Data, oh Mana, Yesu. Madamu, madamu. Ego pasi. Madamu, humura, humura. Ubona hageze hano. Kwimana. Humura. Imana we. Humura, kuva ibyo kurya byabonetse arakira, ni ukuri kw'Imana, arakira. Nukuri mukozi w'Imana, mumfashe. Oh, madamu. Karame, mukozi w'Imana. Madamu. Karame, mukozi w'Imana. Wizeye ko umugabo wawe arakira? Ndabyizeye kw'Imana. Meza icyo gitabo cy'indirimbo na Bibiliya. Haleluya. Meza na Bibiliya. Amen. Mana, waravuze ngo icyo kurya nikiboneka tuzakora umurimo wawe. Uri kubyemera? Ugize ngo Oh Data mwiza, sata mubyeyi, oh Rabi Senyeri Berite. Haleluya. Oh, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, tu fire, fire, fire. We madamu. Karame, mukozi w'Imana. Uyu mugabo wawe arimo umuzimu witwa Burakari, ariko ndaje mutsinde kuko imbaraga z'Imana zirashoboka. Ni ukuri. Madamu. Karame, mukozi w'Imana. Uyu mugabo wawe wabuze icyo arwaye? Mukozi w'Imana. Ntacyo uzi? Oya. Mwuka, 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 mwuka. Oh, Imana irambwiye ngo Ni ukuri. uyu mugabo wawe Haleluya. arwaye ibyo mu miryango iwabo, afite udushirishiri mu mutwe n'utunyomonyomo mu mutwe n'imisorabanya mu mutwe 4000. No, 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 no. Humura, ariko arakira. Mana we. Icyo ugiye gukora urakizi? Barambwira. Barambwira. Icyo ugiye gukora urakizi? Barambwira. Ugiye gutanga iriya nga yawe n'icyana cyayo kugira ngo n'umugabo wawe akire. Hahiye koko. Urakoze, mubyeyi. Haleluya. Mukozi w'Imana, wambabarira ukamfasha nkaguha 100,000 koko, umbabarira. Garukiraho, umwuka wera atakumva akaguhana, madamu. Yesu we! Igihe cyo gufasha twarakirenze. Ahubwo vuga niba utabyemeye nigendere, kandi uri no kungurura wowe. Mubyeyi. Mukozi w'Imana, ko twabanye neza, wareka nkaguha 150,000? Oh madamu, uri gucumuza Uwiteka. Yesu. Iyo Uwiteka avuze ntabwo yivuguruza. Tanga iriya nka y'imbyeyi, ubundi umugabo wamufatira ubutayu. Yesu Oh, data we! mwiza, ati ya mubyeyi, ndi kukumva. Wa mudamu, uri kunanirana, uri kunanira Uwiteka. Oh Data. None se mukozi w'Imana. Ceceka, na n'ubu uracyashidikanya? What? Uko ukomeza gutinda niko uyu mugabo wawe apfa. Jesus is Lord. Uko ukomeza gutinda niko uyu mugabo wawe apfa. Ndakubwiye ngo iyo Uwiteka avuze ntabwo yivuguruza. Madamu, uyu mugabo wawe urahitamo kumuhomba cyangwa utange iranga y'imbyeyi. Ndi kukumva, ndi kukumva mubyeyi, ndi kukumva, ndi kukumva, ndi kukumva. Oh, Data. Yego, ndabyemeye, nta kibazo, ndayiguhereza, ariko umugabo wanjye akire. Uvuze ijambo ryiza, Uwiteka isafifura. Oh, haleluya. Oh Data, kugira ngo umva madamu, kugira ngo mfate ubutayu, Yego pasi. fata umushumba wawe. Yego. Yiriya ngabanza yigeze aho Uwiteka arayibonera. Yego. Kugira ngo abone kwitanga kwawe. Uri kubyumva? Haleluya, ndi kubyumva. Haguruka tubanze twirukane aba badayimoni. Haguruka tubanze twirukane aba badayimoni. Mu izina rya Yesu. Madamu, ca bugufi. Mana, waravuze ngo nitubona amafaranga Ni ukuri. tuzasengera abantu bawe bakira. Hahiye koko. Mu izina rya Mu Yesu. izina rya Yesu. Tsindwa, tsindwa. Madamu, madamu. Yego, mukozi w'Imana. Uyu mudayimoni ni umunyamujinya, uyu mudayimoni ni umunyamujinya, uyu mudayimoni ni umunyamujinya, ariko Uwiteka araje agira ute? Amutsinde. Madamu, madamu. Haleluya. Madamu, madamu. Amen. Mbese. Wabanza ukajya kuruhura ukomanga. Oh Data, Mana, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Mukomere. Namwe mukomere. Niko madamu, ubambwiye iyo mburamukoro ngo ni umunyamasengesho iri hano iwawe? Uravuga Mbagwe? Yego. Ari hano, ari gusengera umugabo wanjye. Niba nta kibazo hareka tukabonana. Yego, injira umurebe. Karibu. Bana Data, Yesu. No, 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 no. Ariko se none mana, kuko ndi kuzirika rwose madamu, none mana. Wowe ndakwica noneho, wowe ndakwica, nawe urancikira. Afande, ariko uyu ni umukozi w'Imana Mbagwe. Umukozi w'Imana. Madamu, mureke akomeza kwita umukozi w'Imana, arabona ishyano. Madamu, mureke uno mudayimoni atsindwe. Bana na sogokuru wawe. Wowe waje iwanjye uze gusengera umwana wanjye, umwana wanjye birangira apfuye, umugore wanjye yaguhaye amafaranga menshi. Wowe kure we. Ariko fande. Ariko iki? Ngiye kukwica, njye kugushingura hamwe n'umwana wanjye. Urabesha abantu ngo urasenga use Manu. Mbagwe, ibyo bavuga ni ukuri. Oya, uyu musirikare ari kumbeshyera njyewe. Kukubeshera? Turaziranye ku manyoko. Afande, nanjye nari maze kumuhereza inka yanjye kugira ngo ajye gufatira umugabo wanjye ubutayu. Iyo wari uyijyanye. Ariko fande. Afande niso. Abakozi b'Imana turi kurwana. Ariko abakozi b'Imana mwigize ibiki? Ngiye kukwica wowe, mwicire ku karubanda. Afande, afande.